Tangiye gukina cricket 2015 n'undi aho ngaho indi nari nuye ku kigo nigagaho hafi neza. Hazaga abantu b'abazungu bari gutoza abandi bantu b'urumva abo bana bari bawuzi, ako nyina nari musobanukiwe ibyari byo k'umuntu yabishyina nyine ntabwo ari umukino wayitukurura umuntu kugira ngo atajya gukina gutya. Kubera ko nari mfite inshuti yanjye w'ukina rimwe yarambwiye ati ngwino tugiye gukina urebe ukuntu bimeze ashobora no kubikunda, mwinjiramo gutyo kuva icyo gihe. 2016 nibwo batangiye kuba ama interescolaire bakajya bafata ibigo nka bibiri by'indera n'ibindi by'ikinira byana Kicukiro na Gahanga bakatuzana hano muri kampu tugakina nyine nk'ibigo. Icyo gihe nibwo natangiye 2016 hagati mu mwaka tuza gukina ama interescolaire, ntangira gukina gutyo gake ariko nyine ntabwo byari ibintu byoroshye ku buryo umuntu yatangira nyine kwishimira kuba yakina cricket. Nibwo natangiye gukina gutyo interescolaire ndabyuka twarakinye haba selection y'abantu bazajya gukina nda 19 muri Uganda uwo mwaka n'undi mitwamo nyine ku bantu bazajya gukina. Urumva kuva aho ngaho nibwo nagiye muri 19 mbonye ko nangiye gusohoka igihugu, nibwo navuze ati bya bintu bishobora kuba bikomeye reka mbikomeze. Hanyuma mu kwezi kwa gatatu watumye umukinnyi mwiza wo kwezi kwa gatatu muri cricket ku isi, ese ni ibintu mbere na mbere wakiriye gute? Ubundi busanzwe iyo umuntu ageze ku kintu cyiza arishima, niyo baguteye kuri national team bawumva ari ibintu bishimishije cyane ko igihugu cyo kirimo abakobwa barenga 2000 bingahe ukabasha kuza kuri town 14 ni ibintu bigushimisha. Hano hari byabaye akarusho biba ku mushinyi w'ukwezi ku isi yose kwa gatatu, numva ni ibintu byanshimishije cyane byamaye nyine byanyeretse ko uko biri kose hari aho navuye hari naho ngeze, ariko bitavuze ngo ndekerere hariya ahubwo nkomeza gukora cyane none kugira ngo ndebe ko byava wenda mu kuba umukinnyi w'ukwezi be umukinnyi w'umwaka. Hanyuma kiriya gihembo kivuze iki kuri wowe? Ni nka motivation kuri njyewe nyine binyereka ko ngomba gukora cyane none kugira ngo nzagere ku rwego rushimishije cyane kurenza kuri biriya byabaye. Hanyuma se abajye kugutura utekereza ko cyangwa se niba na information ufite z'ibyo bagendeye kuko biri hari resulta babonye bituma uba nominated aho hantu, ni biki bagendeye kuki nirihe banga uri gukoresha ubundi ryo kwitwara neza? Icyo bagendeyeho nyine nk'uko ari umukinnyi w'ukwezi kwa gatatu barebera kuri games zabaye wenda nko mu kwezi kwa kabiri bakareba imikino yabaye imikino yashyiriye n'uburyo yitwaye. Kwa kabiri twe turi Nigeria ndumva naritwaye neza ko nabaye umukinnyi wa tournament yose mwiza, umva niho byaturutse ku binagiye nkora kuri buri game bituma mba umukinnyi w'ukwezi kwa gatatu. Hanyuma ni irihe banga uri gukoresha kuko uri kugira resulta nziza cyane? Niba nibuka wo muri Nigeria usibye kuba umukinnyi wa tournament hari match wakozemo hat-trick ibintu nyine bidasanzwe no muri World Cup dusubiye inyuma gatoya, twavuga ko ibanga rihe ari gukoresha muri iyi minsi ari irihe? Iyo umuntu akora cyane ashaka kutabona resulta ako kanya ariko byagenda kose bikomeje gukora cyane udacika intege hari aho bigera ukabona resulta. Ibanga rero ni ugukora cyane no gukomeza gukurikiza inama z'abatoza bagenda batubwira nyine umuntu akagenda bihuza ugasanga bibyayemo cya kintu kinini kandi cyiza. Hanyuma Ariete tugira ababatinga ababoringa Ariete ubundi mu mikinire ye tactico noneho akomeye aho nkomeye ni hose kuko byose ndabikora ndaboringa na batinga. Rero hari igihe kimwe cyangwa ikindi ngagikora ugasanga icyanze ejo uyu munsi cyarakunze ikindi nyine byose ngenda bikora. Hanyuma cricket ivuze iki ku buzima bwawe, intumbero zawe uyifitemo cyangwa se vision uyifitemo ni izihe? Cricket ubundi nyimara kubona ko ari umukino ndamutse nshyizeho umutima wanjye wose nshobora kugira wongera, intego mfite ni ukuba umukinnyi mwiza muri Afurika kandi natangiye kugenda mbigeraho gashye bwo urumva nimara kubona wenda hari aho bigeze wenda biri no kuhasatira urumva wenda nzagira indi ntego ariko ubu ngubu no kuba umukinnyi mwiza muri Afurika yose. Hanyuma ariye hanze ya cricket ubwo twinjiye mu buzima busanzwe hanze ya cricket hari indi mpano waba ufite cyangwa ubu ngubu? Ntabwo nzi ngo mfite. Okay, mfite impano yo kubyina traditionnelle kuko nanabikoraga mbere yuko nkina cricket nabyina traditionnelle nyina na volley, ariko urumva aho ninjiye muri cricket ntabwo byaba umwanya wo kugira ikindi kintu nkora ubusage nyine twitoza nka kane mu kimwero kandi iyo minsi aba ari myinshi ugasanga ku kimwero twaruhutse umunsi umuntu aba yiriwe mu rugo yagiye no gusenga nyine bituma
nirirwa muri cricket gusa hanyuma n'indi ufatanye cyitegererezo mu buzima bwawe ubwo ndavuga mu buzima busazwe n'aruru mudo wawe ubundi ubwire no muri cricket umukinnyi ukwinspiringa muri cricket ni umukinnyi ni captain wa West Indies itwa Harry Matthews n'aruru mudo wanjye umukundira iki ubona kariteze nize zituma watoranyijemo bakinnyi benshi bakina cricket ari we watoranyije I'm Prince Bugambenye Bugambenye captain kana in the vice captain cy'igihugu urumva ibya mbere mwigiye hano uko nayobora ibindi mu mikinire yiwe buryo kuko nagiye no gukina FIFA break 22 nyine hari yo abantu benshi bakina cricket quiz nawe yarahari urumva nagize amahirwe yo kumubona nigira ku bintu akora nyine nange nangira kubyigira urumva nabonaga akora ibintu byiza nange ndabikora niyo mvu yakomeje gukora umudo wanjye hanyuma ikibazo cy'hanyuma dusoza ubutumwa utanga kuri bagenzi bawe mukinana cyangwa se message runaka kuvandi bana babifuza gukina mu mukino wa cricket kuko uri mu mikino navuga nk'ibiri cyangwa nk'itatu iri guhypinga cyane mu gihugu ni iyihe nyine nko kubivuze cricket guhera uriya mwaka sindi nange niyibona gusa nyine ibintu biba bigaragara niwo mukino mu gihugu urimo uratangariza ibiti nziza niyo kipe y'igihugu yagiye mu gikombe cy'isi ikagaruka n'undi yitwaye neza cyane bishimishije niyo kipe iri kugenda igatsinda amakipe umuntu aba adasanzwe atsinda nyine cricket team yitwara neza iyo kintu nabwira abandi bana abakina cricket n'abatayikina abatayikina icyambere nabashishikariza basi niba batakina cricket ako bakaza muri sport ko n'ubusanzwe sport ni ingirakamaro wenda baba badashoboye gukina cricket bakagira undi mukino bisangamo ako bya byiza binjiye muri cricket kuko ntago hano twiga gukina guza no mu buzima busanzwe hano barabitwigisha kubakina cricket nakomeza kubabwira bakomeze nagucika intege y'ibyiza biri imbere ushobora kuba ari ikintu ushaka kugeraho ariko wari ntari kukigeraho vuba ugacika intege kandi nta kintu kiza cyoroshye bakomeze bagerageze bakine ibyiza bazagenda babisanga imbere hanyuma kuri World Cup gatoya ni experience kuri mbere na mbere ekipe ni gakeye ndumva ari ubwa kangahe ni gake cyane gashoboka mu Rwanda ni ibintu mwakiriye gute kubona mubonye qualification ya World Cup ubundi dusharinge gatoya kuri experience mwagiriye muri World Cup hari ahantu nago ari ibihugu byose banamerwe kujya muri World Cup kandi twaragiye gukwalifyinga turi ibihugu 9 ariko bakoma kujya n'igihugu kimwe rero uko byagenda kose ntago waburi ikintu ugira ku bihugu warasanzeyo nka za England India yine bigunda bisanzwe buri hejuru muri cricket hariya hari ibintu byinshi cyane ko hano twagiye turi under 19 ari abana uko byagenda kose muragiye ibintu byinshi igira ko bamwe muri utwe twajyanye hari n'ababashije kuza bakajya kuri national team bigaragara ko hari ikintu bigiyeho bakaba baragikomeje bigatuma bagezaho bagera ubu ngubu